Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo umuvandimwe. Turacyakomeza kuganira ijambo ry'Imana twatangiye, turacyari mu izuka. Haleluya. Turacyari mu izuka, izuka ryaduhaye ubuzima, izuka ryaduhaye ijambo. Haleluya. Izuka ryaduhaye ibyiringiro bikomeye, byaduhaye ndetse no kuba turabo turibo uyu munsi. Haleluya. Dutinyuka kuvuga ko turi abana b'Imana, dutinyuka no kuvuga uwo dukunda ari we Yezu, kubera yuko yagaragaje ko ari uwo gukundwa. Haleluya. Yagaragaje imbaraga ze. Haleluya. Yagaragaje ububasha bwe, nuko baramwemera. Haleluya. Isi rero ubu ngubu ntabwo ikiri mu biganza bya shitani, kubera ko Yezu yarayitsinze. Haleluya. Yezu yatsinze shitani, nuko acungura abatuye isi, kandi isi yose arayigarurira. Amina. Turakomeza rero tuganire mu ivanjiri yanditswe na Yohani. Tugeze uyu munsi turi mu mutwe wa 20. Uyu munsi tugiye kugana ku mutwe ku murongo wa 24. Yezu abonekera Tomasi. Haleluya. Tomasi, umwe muri ba 12 witwaga Didimi, we ntiyari kumwe nabo igihe Yezu aje. Nuko abandi bigishwa baramubwira bati, twabonye Nyagasani. Nuko arababwira ati, nintabona mu biganza bye umwenge w'imisumari, kandi nindashyira urutoki rwanjye mu mwenge w'imisumari n'ikiganza cyanjye mu rubavu rwe, sinzemera. Ijambo ry'Imana, dushimiye Imana. Reka tube duhagarariye aho ngaho, turakomeza tugenda twigira imbere gatoya, nta kitwirukansa. Tomasi rero twamuganiriyeho, tuza gusanga ashushanya wa muntu wavuye neza mu byizerwa. Yavuyemo pe neza, ijambo riragenda rikama muri we. Rimaze gukama, Tomasi yari yarasubiye hehe? Imuhira. Yari yarasubiye iwe, aho yari yaravuye mbere yuko ahura na Yezu. Agezeyo baramubwira bati, reka da, nta mwanya ugifite aha ngaha. Ejo twabiganiriyeho tuvuga tuti, uko biri kose nta washidikanya kwibaza yuko abigishwa ba Yezu hari abagerageje gusubira iwabo ariko biranga. Ibyo twabiganiriyeho ejo. Ibi rero ikimenyetso cy'ibyo twavuze kandi kibihamya neza ni Tomasi. Ushobora kwibaza ngo se Tomasi Yezu abonekera abandi we yarihe? Ubwo icyo gihe rero ntabwo Yezu yabonekeye ba 11, ahubwo bari babaye 10, kubera ko Tomasi atari ahari. Aha rero narahasobanuye ubushize ubwo twaganiraga kuri izi nyigisho, mbaza Yezu ntese ko watanze ububasha Tomasi adahari, ubwo ntihari abigishwa ba Yezu kugeza ubu ntihari abasaserdoti bakabaye badafite ubwo bubasha kubera ko bahagaririwe wenda na Tomasi? Igisubizo Yezu yampaye nuko iyo atanze atanga ibyuzuye, kandi yabonekeye ba 12 mu rukundo yabakundaga. Haleluya. Ubwo rero ababarira n'abasubiye inyuma n'abacitse intege, akabagarura mu murongo. Ni nayo mpamvu yemeye kongera noneho kuza Tomasi ahari. Haleluya. Yezu ntabwo ashaka kuzimiza n'umwe muri twebwe, ahubwo arashaka ko twese tumugarukira. Wowe rero muvandimwe, nawe uri Tomasi. Nyagasani Yezu hari ibyo yavuganye nawe, ariko uravuga uti ntabwo nzabyemera ntarabona niba ari mbese nzabyemera bisohoye. Muvandimwe ugana mu ijuru, ushobora kuba ari aho ngaho uri, ariko uyu munsi Yezu akaba ashaka kukubwira ngo hahirwa bemera batabanje kubona. Kwemera kwawe wishaka kubanza kugushyira mu bimenyetso, ahubwo rero wowe emera yuko Yezu ari Nyagasani. Gusa nitureba ibimenyetso Yezu yahaye Tomasi, turasanga ari nabyo yahaye ba 12, mbese bwo ba 11 aho bari bateraniye. Bivuga iki rero? Bivuga ngo nabo bari bamaze kugera mu ntege nkeya, bamaze gutangira gushidikanya. Ibyo bikaba byerekana rero urugendo turimo rwa hano mu isi, uko kimuntu idutwaye mu buryo bwo gushidikanya, idutwaye mu buryo bwo kutwereka yuko ibyo turimo ari amanjwe. Natwe tuganeshesha iki? Tukaneshesha kwizera.
ariko cyane cyane tukaneshesha Yezu watsinze urupfu, ari nawe udukomeza agakomeza kuba kumwe natwe. Haleluya. Naho ubundi twebwe tuba twamaze gucika intege, twebwe turi ba 12 twagendanye na Yezu, twabonye ibyo ibimenyetso bikomeye ndetse yagiye akora, twumvise amagambo ndetse atandukanye n'ay'abandi bumvise, twarigishijwe bihagije, ariko nibibuza ko ikigeragezo cyashinyitse amenyo dutangira kwibaza, ese ni Yezu twavuganye? Ibyo ni kimuntu, iki kintu twambaye, iki kibiri twambaye kivanzemo izo ntege nkeya zimeze gutyo. Muvandimwe, nugera ahantu wibaza ngo se koko ni Yezu wambwiye ntuzikubite, ntuziyahura bwo uzategereza Imana. Haleluya. Kuko Imana ibishaka ko ku isaha ikwiriye izaza ikabikora. Hari abantu rero bajya babura ibyiringiro bakiyahura. Mu minsi ishize hari umuvandimwe wanyohereje ifoto yanambabaje cyane y'umupadiri wimanitse. Birambabaza cyane, noneho ngeretse abana banjye barambwira ngo ariko se ngo uyu muntu ngo iyo yumva audio ntiyari kwimanika, kubera yuko audio zifite aho zavanye abantu n'ukuri naho zibagejeje. N'ukuri nanjye naravuze na komana, buriya rero ikiri bube kiba kiri bube koko, ni wenda uyu mupadiri byarashobokaga Mana kumugenderera ukamutabara, ariko ntabwo yabonye ubutabazi bwo nyine yari yahuye. Kandi mbere yuko yiyahura yimanika nyine muri uwo mugozi kuko iyo foto iriho yambaye, padiri yambaye ikanzu y'abapadiri ariko ntago ari umunyarwanda, nta nubwo igihugu kigaragara, ariko yabanje mbere yuko yimanika yabanje kwandika, yandika basaba imbabazi, yandika niyavuga impamvu yiyahuye, ariko asaba imbabazi abantu, anababwira rwose ngo bihangane bamubabarire kuko rwose aragiye iruhande rwa Yezu ngo niho azabonera amahoro. Ubwo rero icyo ngicyo kiba cyabaye ikibazo cyo kubura iki kwizera, kudategereza Imana. Kuko burya nta kibazo na kimwe ku isi gishobora kunanira Imana, nta na kimwe, ahubwo tujya tunanirwa gutegereza Imana. Haba habuzemo gutegereza Imana, gutegereza isaha y'Imana. Ubwo rero arandika naho bazamushyingura, mbese muri make yabanje kwandika mbere yuko yimanika. Mvuze umupadiri, ariko si we wenyine nuko ariyo foto mfite, ariko n'abandi bantu bariyahura. Kwiyahura rero biba byabaye impamvu yo kubura ibyiringiro, ubura kwizera, ubura ijambo ry'Imana rinaguhumuriza, ukageraho se kibaka gufunga amaso ntubu nakibona ibyiza Imana yigeze kugukorera. Kuko buriya iyo urebye ko by'Imana yagukoreye, ukibuka aho yakunyujije, ukibuka aho yakuvanye, ubasha kwizera cyane ko n'ibisigaye bizakoreka, kandi koko biba bizakoreka. Muvandimwe ugana mu ijuru, njyewe nabonye ko nta kintu na kimwe kitagira iherezo, nta rugamba rutagira iherezo. Njyewe rero nganiriye n'umuntu ushaka kwiyahura, namubwira, uretse ko ntawe ndabona, ariko nyine n'umuntu uri mu byaha burya aba ari umuntu w'umwiyahuzi, ariko njyewe ndamubwira ndetse muvandimwe, uyu mwuka duhumeka uzi ko hari abantu bawubuze. Ariga nta amahirwe tufite mwabavandimwe mwe kuba tugifite akakuka duhumeka. Birumvikana se kibajya akadutereramo, akadutera ibigeragezo nka bimwe bya Yobu, ariko se Yobu yigeze yiyahura? Ntabwo Yobu yigeze atekereza ngo ariko wakwimanika ngo nkavaho ngo bikarangira. Nubwo umugore we yamubwiraga ati ariko watutse iyo Mana ukipfira, iyo yibeshya agatuka Imana yari kwipfira koko. Ariko muri we yaravuze ati ntabwo ari byo ko natuka Imana. Abwira umugore, turavuga nk'umugore w'igicucu, kuki twakira n'ibyishimo ibyiza Imana duha, ariko tukananirwa kwakirana umunezero akaganya gasa n'abaducishijemo ngo adupime. Nukubera iki tunezezwa no kurya no kunywa, ariko inzara yaza nidushake kuyakira? Muvandimwe ugana mu ijuru we, reka nkwibutse yuko hari ibihe byabayeho urasonza, nanjye hari ibihe byabayeho ndasonza. Njyewe rero impamvu iyo mvuga ibyanjye, njyewe ndavuga nibibyo nabihagazeho narabyiboneye. Ibyawe nabyo birahari muvandimwe, nawe hari igihe cyabayeho urasonza, nanjye hari igihe cyabayeho ndasonza, narashonje,
inzara iranyica ndetse iyo inzara yakwishe uribaza ati kurya umuntu agahaga bibaho ndetse ukajya uvuga ibiryo se biryoshye bibaho kuko uba utacyumva nta nubwo unakibuka uko biryoha nta nubwo unakibuka guhaga uko bimera ariko iyo umaze kurya ugahaga inda ni mbi cyane uribaza ngo ariko ngo hari umuntu ushonje burya iyo umuntu ahaze no kugira ngo azatabare umuntu ushonje biramugora kubera iki yumva nyine nta muntu ushonje umuntu yakugeraho atakata inzara iranyishe wowe uhaze kwa kundi uba wegamye rwose wumva inda yuzuye aravuga uti ariko hari umuntu ushonje se ni uko ku isi bibaye muvandimwe ugana mu ijuru icyo nashakaga kuvuga hari igihe cyageze urasonza ariko uyu munsi wenda ntugishonje cyangwa se hari igihe cyageze urasonza ariko ikindi gihe kiragera Imana irakugaburira uyu munsi wenda ukaba wongeye gusonza ariko Imana ikabikubwira ngo ibuka ko hari igihe nakugaburiye maze ukomeze kwizera untegereze haleluya gutegereza Imana rero nicyo twavugaga biturinda kwiyahura haleluya gutegereza Imana no gutegereza isaha yayo biturinda kujya mu kaga gakomeye Yezu yategereje isaha y'Imana haleluya ntago byari bimworoheye ntago byamworoheye gutegereza isaha y'Imana yamaze amasaha 3 asamba ku musaraba imisumari imuhamangira nta kindi kintu kimufatishije ku musaraba uretse imisumari inguma ahantu hose yabaye inguma adashobora no kwegeka umutwe kubera ko ari yambaye ikamba ry'amahwa uwo ni umwami wanjye uwo ni umwami wacu wapfuye muri ubwo buryo apfa ari umuziranenge yakira izo torture arazakira kubera twebwe kuki twebwe tutakwihanganira akaga twahura nako ariko tugana mu ijuru ni ukubera iki tudashaka kwakira umusaraba ni ukubera iki tudashaka kuwutwara uko nyagasana uduha ahubwo tukaba nka Tomasi tugahunga tukigendera Yezu yanazuka agarutse agasanga twaragiye kubera yuko tudashaka kugendana na Yezu kubera ko muvandimwe ugana mu ijuru iyo ntekereje ububabare bwa Yezu kugira ngo agucungure nanjye ncungure iyo ntekereje ukuntu yababaye numva hari igihe kizagera tuvuza induru n'ukuri iyo ntekereje uburyo yababaye kandi adukunda ngatekereza urukundo mfitiye Yezu mwibaza ibyamubayeho Yezu nongeye kukubwira mu mwanya w'abavandimwe mu mwanya w'abatwebwe ba Tomasi ngusabye imbabazi twarakubabaje bihagije uyu munsi twari dukwiriye kugumaho watubwiye kuguma waratubwiye ngo ntitugume i Yerusalemu aho niho tuzabonera imbaraga za Roho Mutagatifu ntabwo dushaka kwicara twebwe abagana mu ijuru turagukunda turashaka kugukurikira ko ntabwo dushaka kugenda uko ushaka iyo tubwiye ngo muguma ntabwo tuhaguma tubabarire nyagasani mwami wanjye tubabarire ndakwinginze ngo tubabarire tubabarire nyagasani tubabarire nyagasani tubabarire nyagasani Yezu woherejwe na Data gukiza abantu bose none twereke impuhwe zawe udukize Roho Mutagatifu sukura imitima
y'abanyabyaha kandi twereke impuhwe zawe udukize tubabarire nyagasani tubabarire nyagasani nyagasani tubabarire nyagasani Yezu tubabarire kuko turakugora turakubabaza n'ubu ntabwo turarekeraho kukubabaza tubabarire nyagasani tubabarire nyagasani Yezu tubabarire nyagasani. Tomasi rero yari yagiye yari yasubiye inyuma aho Yesu abonekereye abandi bigishwa. Tomasi ntiyari ahari. Tomasi awaziye yaje afite amahane n'amakarikari no kujya impaka. Baramubwira bati twabonye nyagasani. Arababwira ati reka murabeshya, ntabwo ari we. Yari yamaze kugera, Tomasi yari yaramaze kugera ahantu hitwa guhakana, ahantu hitwa kumanjirwa, ahantu hitwa kuvangirwa, naho Tomasi yari yageze. Baramubwira bati twabonye nyagasani, kandi nyagasani igihe yigishaga Tomasi yabaga ahari. Ariko byageze aho bamubwira bati twabonye nyagasani, aravuga ati si we, ntabwo ari we, muri abasazi, ntabwo ari we. Bijya bitubaho rero bavandimwe, ejo narabikubwiye, hari igihe tubwira abantu ngo nyagasani yatubwiye ngo ntabwo ari we. Njyewe rero ndahindukira nkakubwira nti ari uwabonye Yezu. Twumvikane, ari uwabonye Yezu, niba ari Yohane, niba ari Petero, mbese yarahageze baramubwira bati twabonye nyagasani. Ari abo babonye Yezu. Ari na Tomasi uri guhakana ko batamubonye, uri mukuri ninde? Birumvikana, uri mukuri nuhamya ko yabonye Yezu. Tomasi rero yazanye amahane. Uyu munsi rero hari abantu benshi bahagaze mu ruhande rwa Tomasi. Umuntu akaza akavuga ati nabonye nyagasani, dore nibyo yambwiye kukubwira nibingibi, ukavuga ngo ntabwo ari we. Mariya Madarena uko yakagomye kumva yabonye umubiri wa nyagasani udahari, araza bibwira abigishwa be, barabanga kubyemera, biba ngombwa ko bahaguruka bajya kwirebera. Ari Mariya Madarena wari uvuye kumva, ari n'abigishwa bari bicaye mu nzu yabo, uwari mukuri ninde? Ni Mariya Madarena wahamyaga ibyo yabonye. Bijya bibaho rero muvandimwe ugana mu ijuru, bijya bibaho ko nyagasani aguha ubutumwa wajya kububwira abantu bakavuga ngo ntabwo ari byo. Ibyo nta gitangaza kirimo, kandi abantu benshi uyu munsi abafite urwego rw'ubuyobozi ejo nabavuzeho naho bahagaze. Wababwira uti nyagasani yambwiye, bakihutira kuvuga ko atari byo. Kibeho yaravuze bati sibyo. Irindi sohora bakivuga ngo sibyo. Ariko se ari Kibeho n'abayibonekereweho, ari n'abahakanaga ko atari byo, uwari mukuri ninde? Uwari mukuri ni umwana wabonekerewe Kibeho, wavugaga ati nabonye nyagasani, nabonye umubyeyi Bikira Mariya, dore nibyo yambwiye. Njya nshima Yezu cyane. Iyo yaguhamagaye akaguhamagara mu mazina yawe, wajya kubivuga bakabihinyura, arabyiyemereza. Tomasi bari kumukizwa n'iki iyo nyagasani ataza kuza? Tomasi ari kuvuga ati njyewe n'ubundi nari ngarutse ngira ngo ndebe ko twafatanya, ariko noneho ndabona ko mwabaye n'abasazi, si nyiri kumwe nabo. Tomasi yari agiye kugenda bya burundu. Yezu Kristo amugaruza kugaruka. Haleluya. Aramugarura kuko atashakaga kumuzimiza.
Haleluya. Nyagasani rero nawe muvandimwe ntagashaka kukuzimiza. Humura nawe uri gushidikanya, Nyagasani azaza kwemeza. Ariko icyo agusaba uyu munsi, cisha make, tuza worohera bakwigisha, wemera ibyo bakubwira utagombye gusaba ibimenyetso, kuko ibyo bakubwira ni ukuri. Ariko wowe kubyemera birakugoye. Kubera iki? Kubera ko muri wowe harimo kashe yitwa ikinyoma yakubase. Buriya rero ibintu tujya tubamo bijya background yacu, twagiye ibyo twabayemo kera, ibyahise kuri twe, burya bijya bitutera n'ibintu by'ibikomere, bya bikomere bikadutera kumera uko tumeze uyu munsi. Icyo nacyo tukimenye. Wakuriye mu rugo wenda rw'abantu papa na mama barwana baryana, ntushobora kuzagera ngo bakuvuge kuriya mu mama n'umupapa bakundana ngo ubyumve. Uravuga uti barabeshya. Buriya bashobora kuba bajijisha abantu, buriya nta wamenya iby'iwabo mu rugo. Kubera iki? Kubera ko utigeze ubona urwo rumuri. Ariko igihe kirageze cyo kugira ngo Nyagasani akuvane kuri iryo zima rimeze gutyo, akize icyo gikomere cyawe cyo mu butoya, akize icyo gikomere cyawe gituma uhora ucira abandi imanza. Ndibuka ubwo twajyaga dukora umurimo w'Imana, hari abavandimwe twakoranaga umurimo w'Imana, ariko abantu babona umugore n'umugabo bagendana ngo ingo bariya ngo nta kindi kibahuje uretse ubusambanyi, kuko mu mitima y'abantu icyaha cy'ubusambanyi cyafashe kashi ikomeye. Bazi ko nta mugore n'umugabo bashobora kugendana badasambana. Nuko byagenze mu mitwe no mu mitima yabo, nuko byanditse, ariko sibyo. Haleluya. Abantu bashobora gukora umurimo w'Imana umwaka ugashira, imyaka 10 igashira, batari muri gahunda z'ubusambanyi. Haleluya. Ibyo muvandimwe mbikubwire kubera ko wakuriye ahantu wumva ko ahantu hose uri kumwe n'umugabo cyangwa umukobwa n'umuhungu bari kumwe, wagiye ubona iteka basambana, ugatekereza ko ari ku isi yose imeze. Ntabwo ari byo. Ibintu rero tubamo akenshi bijya bidutera no kuba turabo tumeze uko tumeze uyu munsi. Ibyo rero dusengere za kamere zacu, dusengere background zacu, dusengere pase yacu, kuko hari ibikomere yaduteye nabyo bituma uyu munsi turi ba Tomasi. Umuntu akaza kakubwira ati Nyagasani Yezu yakunumye ngo nabwirwa n'iki ko ari we, ngo aba ni babahanura binyoma, kandi nyamara ari uwo Yezu yabwiye, ari nawe uri gupinga, uri mukuri n'uwuhe. Umuntu akaza akakubwira ngo Imana yakumpayeho ubutumwa ngo buriya ngo arashaka amafaranga, ariko ayo matindi koko ubwirwa n'iki ko Nyagasani atazayaha n'abatuma? Ariko njyewe ahubwo njya mbaza n'abantu nkabwana, ariko ni igiki kibabwira ko kwifaranga nta zina ryanditseho? Ni igiki kikubwira nk'uko yayagwaye ko adashobora kuyaha n'umukozi we? Ese ni iki kikubwira ko umukozi w'Imana natunga amafaranga atazakorera Imana? Ibyo ngibyo hari ahantu byanditse? Muvandimwe ugana mu ijuru, Yobu yari atunze byinshi, nuko Imana irazimushyira mu kigerageza irabimwambura. Yobu aba mu bukene bukomeye cyane no mu burwayi, ndetse agera hasi, ariko Imana ije kumugarurira, yamugaruye bya bindi mukubira ndetse n'inshuro nyinshi, arongera bumutunzi. Ni igiki kikubwira ko Yobu igihe yari umutunzi yari yaravuye ku Mana? Ni igiki se kikubwira ko avuye mu kigeragezo akongera agasubizwa ubutunzi bwe yigeze ava ku Mana? Nta hantu na hamwe byanditse. Ahubwo ijambo ry'Imana ritubwira ko Yobu yari intungane, agakunda Imana kandi akayubaha. Haleluya. Kandi ijambo ry'Imana ikatubwira ko Yobu amaze gushumbushwa yongeye akaba umuntu w'Imana, agakomeza akayubaha. Haleluya. Aho niho rero mpagarara nkakubwira ni uwo muntu w'Imana wikomeza hagarara hejuru, wikomeza gutekereza yuko Imana yamuciriye mu bukene, Imana ishobora kumushumbusha. Kandi ijambo ry'Imana muri Zaburi riravuga ngo ibyo abisi bahihibikanira, haleluya, ibyo birwa bahihibikanira, Imana yo mu ijuru ibizanira abayo bisinziriye. Haleluya. Njyewe rero Imana irabwira ngo Louise jya ku mavi, Louise jya ku murimo, ukora umurimo wanjye, hanyuma ibyo bari guhihibikanira humura nzabikuzanira. Ntabwo ndi kuvuga bamwebwe, utava utekereza yuko ndi kukubwira dore ndi guhihibikana uze kuma ntacyo ngusabye, ariko ndi kugira ngo nkubwire ngo ifunguro ari intunga, haraho Nyagasani aba yaribitse kandi ni mu maboko yawe. Haleluya. Ntabwo nzazi wawe gusabiriza, sinzazi wawe kwifashisha, ahubwo Imana impamagara ikantumya niyizaho ifunguro ry'intunga riri. Kandi igihe nikigera Nyagasani akakubwira ati ifunguro ritange, ni ukuri ifunguro rizamanuka.
ntabwo uzabasha kuribika kuko rizaba atari iryawe. none ashaka kurwana n'ijwi ry'Imana rikubwira ngo iri funguro ritange, iryo funguro ryanjye ubitse rizaborera iwawe. Haleluya. kubera ko Imana iba yanditseho ngo iri ni ifunguro rizatunga runaka. Haleluya. muvandimwe ugana mu ijuru, ndagira ngo nkubwire ngo ikizadutunga Imana ibigifite. niyo nkuzanira ubutumwa rero ntugatekereze ko hari umugati nshaka iwawe. niba ari wa Nyagasani yawubitse nzawubona, ubishaka utabishaka, ubyemera utabyemera, niba umugati wanjye uri iwawe uzawuma, kubera ko wawukubikije kurusha imbaraga, kandi uwawukubikije akaba ari we ngewe nkorera. navuga ati uyu mugati wuhe Louise, nukuri uzawuma. aho simpagaze, niyo mpamvu ntazi we ngo nkubwire ngo wampaye umugati. nukuri abantu twagendanye mu murimo w'Imana, niba hari uwo nigeze mbwira ngo Yezu arambwiye ngo mpa, ngo kandi mpa byanze bikunze, nukuri azaza nshinje. ntabwo nigeze mfata umurimo w'Imana ngo nkuvange n'ibyanjye. uwo nagezeho wese amagambo nakoresheje ndayibuka, ndamubwira nti niba hari icyo Yezu yakubikije ngo ntabara, kandi icyo nzakikwishyura, iryo ni ideni. Haleluya. kandi umwami w'amahoro azampa nkwishyure. ariko sinigeze nkubwira ngo kubera umurimo w'Imana nkora ngo mfasha, ntabwo ni ibyo, nigeze mbikora kandi sinzigera mbikora. Haleluya. umurimo w'Imana rero muvandimwe ugana mu ijuru, ndagira ngo nkubwire ngo umurimo w'Imana ugira uko ukorwa, umurimo w'Imana ugira uko uhagarara. ntabwo abakozi b'Imana bazajya bakuzanira ubutumwa ngo utekereze ko hari icyo bagushakaho. oya, abakozi b'Imana bazana ubutumwa kugira ngo bagutabare. Nikodemu yari afite byinshi, Yozefu wa Arimataya yari afite byinshi, ariko yari agiye gupfa bisize. Nikodemu yari afite byinshi, ariko yari kuzapfa akarimbuka abisize iyo ataza guhura na wa wundi wari uciye bugufi witwa Yezu, utarageraga muri izo nama z'abakomeye. aho hejuru ntiyago Yezu yageragayo. iyo bajyaga gukoresha amanama Yezu Kristo ntiyabaga arimo, mu bahereza bitamba abafarizayo ntabwo Yezu Kristo yajyagayo. ndetse n'ikimenyimenyi ngo bakoze inama ngo bemeza yuko umuntu agomba gupfa ariho kugira ngo abantu bakomeze babaveho. Yezu se yari ayirimo iyo nama? reka da, ntabwo yayitumirwagamo, ariko se byari bimubujije kuba ari umwami w'abami, ari Imana nyamana, kubera yuko ubwami bwatari ubwa hano ku isi. kandi n'ikimenyetso koko ndakiguha, babanduka bagakora gasanama uko babigenje barapfuye, ariko Yezu wari. Haleluya. Haleluya. kuko ubwami bwe atari ubwa hano ku isi. Haleluya. twebwe rero ubwami bwacu, muvandimwe ugana mu ijuru, nawe turi kuganira muri izi audio, ubwami bwacu si ubwa hano ku isi. ntabwo Imana yavuze ngo tuzatunga za miliyoni na za miliyari, si uko yanditse. ariko kandi nta nubwo yanditse ko tutazazitunga. twebwe yaravuze ngo ijambo ryanjye riraguhagije, kandi mbere na mbere haranira ingoma y'Imana n'ubutungane, ibindi byose uzabihabwaho umugereka, data wo mu ijuru azi ko ubikeneye. yarangiza twigisha gusenga ati ifunguro rigutunga ari guhe none, si icyo hari ikindi. naho mpagaze Zaburi kabivuga ngo ibyo abapagani ab'isi bahihibikanira Imana ibizanira uwayo yisinziriye. Haleluya. erega ibyo bintu nibyo niko bimera, kuko ujya utekereza ukavuga uti ariko aya magambo si amahimbano. wowe uri gutekereza ko n'abana yahimbye, nyahimba se kugira ngo ume wapi? ijambo ry'Imana riranditse, Zaburi irabivuga. Haleluya. Haleluya. ibyo abapagani bahihibikanira Imana ibizanira uwayo yisinziriye. Amina. reka tuyisome Zaburi 126 cyangwa 127. ubwo 127 mudukubona 126. Uhoraho niwe soko y'ibyiza byose. niba Uhoraho atari we wubatse inzu, ba nyir'ukubaka baba bagokera ubusa. Haleluya. niba Uhoraho atari we urinze umujyi, abanyezamu bawo baba
bagokera ubusa niba uhora watari we wahagaze kuko urarinda ariko Nyagasani atagufashije ngo urinde uko bikwiriye ntacyo bimara. Abarinzi bari barinze imva ya Yezu kubera ko batari barindanye n'uhoraho uko byabagendekeye turakuzi. Igihe Nyagasani azutse bikubise hasi bagwa igihumure ntibigeze bamenya ibyabaye, ntibamenye wasunitse ibuye, ntibamenye uwamukuyemo, mbese bari barinze umurambo. Yewe barinze n'intwaro nyinshi cyane kandi bakomeye, bari bashyizeho abasirikare b'inkorokoro babandi bafite ibigango bafite ibibaraga, bati muturindire muturebere ko bataza kumwiba. Ariko kubera ko batari barindanye n'uhoraho, haleluya, ntibigeze bamenya aho Nyagasani yaciye agenda. Ntabwo bahamenye kuzuka kwa Yezu kwabaye gupfa kwabo, kwabaye gusinzira kwabo, basinzira ubutakanguka nuko Nyagasani arigendera, haleluya. Ntabwo bari barindanye n'uhoraho. Naho nabyuka mu gitondo cya kare, naho mwaryama, naho mwabyuka mu gitondo cya kare, nibyo navugaga, naho mwaryama mukesheje mukanahirimbana mushaka ibibatunga, nabwo mwaba mugokera ubusa. Ibyo byose uhoraho abiha umukunzi we wisinziriye, haleluya, amena. N'iri jambo nakubwiraga, haleluya, umva tuhasubiremo. Naho mwabyuka mu gitondo cya kare kare ukazinduka ariko, cyangwa se ukemera kurara uhagaze. Njya numva ko hari abantu bakora ngo 24 sur 24, amasaha 24 kuri 24 batajya bafunga. Naho waba ukora gutyo, naho mwaryama mukesheje cyangwa se ukarara wicaye uri gukora, nabwo waba ugokera ubusa. Mukanahirimbana mushaka ibibatunga muretse ijambo ry'Imana. Guhirimbana uzi cyari cyo nuguca hano ugaca hari uri gushaka ikigutunga, uhoraho ataguhaye umugisha, uhoraho atabirimo, wamushyize ku ruhande, nabwo waba uri kugokera ubusa, haleluya. Waba uri kugokera ubusa. Ibyo byose uhoraho abiha umukunzi we wisinziriye, haleluya. Jya ku murimo w'Imana, ibindi Nyagasani arabikora. Aha rero hakaba hahuye n'ijambo nakubwiraga muvandimwe, n'umuntu naza n'ubutumwa akubwira ngo Yezu yambonekeye, ntuzigere utekereza ko ari umugati ashaka. Ngaba niba abahanura b'inyoma, ijambo ry'Imana rivuga ngo ko mu minsi ya nyuma ngo hazaza abahanura b'inyoma benshi. Ibyo binyoma gushaka cyakora uzagwanura yarangiza akakubwira ati icyo nyishyura naguhanuriye, uwo nguwo rero uzamushyire ku ruhande. Njyewe urwo rubanza sinjya nduca. Njyewe buriya rero Nyagasani Yezu yambwiye iteka kujya ndeba ku mpande zombi, iteka mpamagazemo hagati. Ari uwusaba ifunguro kubera ubutumwa bw'Imana yazanye, nawe ntabwo njya mutera ibuye. Hari ubwo ntamutera ibuye, ari n'utarisaba nawe simutera ibuye, ahubwo njyewe iyo Nyagasani ambwira ati ureba uwo wasabye ifunguro yabitewe n'iki. Hari igihe nshobora kuzana ubutumwa kuko kameme tujye twemeranywa ko ni Imana irantuma, ariko nza ndi umuntu nkaza nagenza urugendo rurerure, ariko kandi namara kuhagera nibuka rwa rugendo ngiye kongera gukora n'abana nasize wenda ntacyo bafite cyo kurya, ukwizera kwanjye kukaba kugufi. Nkakubwira nicyo se muvandimwe, ko ndeba nsanze muri kujugunya ibyo kurya, mwebwe mukaba mwujuje ntiwamaho. Ubwo haryo ngomba nkoze icyaha niba nkubwiye ntiwamayeho ko iwanjye nsize bimeze nabi. Reka buryo umubyeyi icyo tujye tugitekereza, umubyeyi atekereza abana yasize. Umuntu wese burya nubwo tugendanye ubutumwa muvandimwe ugana mu ijuru, burya ntitukigira abamarayika, dore turacyari abantu. N'ugendana ubutumwa ntabwo burya ntabwo ari ukuvuga ko abatakiri umuntu. Imana ijya iduha gukomera, Imana ijya iduha kwihangana, ariko tuba tukiri abantu. Muvandimwe ugana mu ijuru we, ubu se wansobanura ukuntu naza nzanye ubutumwa wawe nkibagirwa wenda ko iwanjye hari ikibazo? Ntabwo bikunda. Imana iyo igiye gutuma umuntu ntabwo imutera ikinya. Urabyumva muvandimwe? Ntabwo aza yataye ubwenge ngo aza kubwire nibyo mugende gusenga koko njya muri extase ngasenga, ariko ndangije gusenga nsubira kuba njyewe. Nasubira kuba njyewe rero nkaba nakubwira ariko naje n'amaguru wampaye agatike, ariko ubwo icyaha kirakozwe kubera ko nsabye itike. Muvandimwe ugana mu ijuru, aho ngaho njyewe niba nkubwira nti twitera ibuye abantu batwara ubutumwa barangiza bakanasaba, hari impamvu. Njyewe wenda iyo mpamvu sindi buyikore. Kubera iki? Kubera yuko Nyagasani yampaye ibyo nkeneye byose. Njyewe Yezu Kristo mbere yuko mpaguruka ndamubwira nti ndagiye, kandi nubwo ngiye mpita iki,
hanyuma ume n'uburyo bwo kugenda akabima nkabona guhaguruka, iyo atabimpaye simpaguruka. Ariko rero hari umuvandimwe wenda nyagasana atutubikanya akamubwira ati haguruka haguruka, genda genda genda, none akakugeraho gutyo, kandi yaje yatutubikanye ibyo byamurenze inkweto yahengamye, nabwo utangira kuvuga ngo ngo abakene ngo niwe bakorera Imana. Yakwinjira muri izo z'amakaro nyine nziza cyane zigezweho, mugatangira kuvuga ngo niyicare hariya hanze, ngo ubutumwa nabutangire hariya hanze. Yavuga ati reka nze mbasengere, yakuramo inkweto inzu yose ikanuka kubera ko yagenze n'amaguru. Mukumva nyine ko ubwo butumwa none se nagire vuba va hanga harimo kutunukira. Muvandimwe ugana mu ijuru, buriya ashobora kuba ari kunuka n'ibyo byuya kubera ko wabaye igisambo utamuhaye itike. Ntabwo ari ngombwa rero ko aza ngo akubwire ngo ariko ngo wampaye itike, wese wowe kuki utabyibwiriza? Imana yaguhaye byose. Uriya muntu yamuhaye ijambo ryayo ngo ari kuzanire, ariko we nta kindi kintu afite, wese kuki utamuha? Kandi njye mbwira abantu nkavuga ni nyamara turi ibisambo, akaba ari nayo mpamvu abakozi b'Imana bakomeje kugaragara gutyo. Turi ibisambo, twemere ko turi ibisambo. Ntabwo ushobora kunsobanura ukuntu umukozi w'Imana yajya agenda n'amaguru umunsi ukamwiriraho ari kugenda n'amaguru, kandi wowe muvandimwe ugana mu ijuru ufite imodoka 3 cyangwa 4 ziparitse iwawe, warangiza ukavuga ko umukozi w'Imana ari kunuka. Rwose abari abantu rega batwara ubutumwa bw'Imana, rega baranasaba ngo nuko agusabye ngo mpagatiki. Muvandimwe ugana mu ijuru nyamara ashobora gusaba kandi fagitire ikazajya kuri wowe. Ashobora gusaba hano na hariya agasaba, barangiza bakavuga baturiya muntu ubutumwa bwe sibwo, bakanabwanga. Ariko kandi mwazagera mu ijuru wowe nawe ugasanga fagitire niwo wihawe, kubera yuko ni wowe watumye asabiriza. Wese kuki utemeye yuko uwo murimo w'Imana ari gukora uwuhesha agaciro mu by'Imana yaguhaye? Ariko muvandimwe twumvikane, koko ushobora kuba ufite nk'ibihumbi wenda 100 n'urugero, umukozi w'Imana numuha 5 mbese arakuririmba, kuko abenshi burya abakozi b'Imana benshi baba ari n'abakene. Noneho wamuha 5 akakuririmba, wamuha 10 ubwo akagusingiza, akavuga ati mbese ni wowe rwose, mbese yewe we Imana ahubwo iguha umugisha. Kandi arawugusabira ukagufata muvandi, umukozi w'Imana arawugusabira ukagufata. Nge ndabizi neza ibyo nkubwira, ndabizi igipimo mfite nkorera Imana, ngihagararaho nkakubwira umukozi w'Imana agusabira umugisha ukaza, agusabira umugisha ukagufata. Iyo umugiriye neza arasenga bikemera. Kandi n'ijambo ry'Imana riravuga ngo aho muzagera bakabakira neza muzabasabira umugisha, ariko aho batazabakira neza muzakungute n'umukungugu w'ibirenge byanyu. Si ijambo ry'Imana se? Umukozi w'Imana araza akagusabira umugisha bigakunda. Uwo mugisha ushobora kutawubona uyu munsi, ushobora kutawuboneje, ariko umugisha uba wasabwe kandi uba watanzwe. Haleluya. Erega Imana dusenga ntabwo tuyinginga, ntabwo twinginga ngo ariko se Mana ngo ubu ntabwo uri kubyumva. Ntabwo ijya gusabiriza ngo ivuge ngo wambwiye ngo ariko reka ngiye guca inshuro ndebaho ngo ukuri. Irabifite ibyo tuyisaba, irabifite. Nawe rero iyo guhagurukije vuga turi umukozi wanjye, iba yaguhaye ijambo ryayo. Iyo yaguhaye ijambo ryayo rero ihagarara kuri iryo jambo. Muvandimwe ugana mu ijuru rero, ntago ubutumwa bw'Imana bugurishwa, si icyo mvuze, ariko kamemo niba umwana iguhaye n'ubwo butumwa, ariko nawe ujye ugira icyo ukorera umukozi w'Imana. Erega bazanye ijambo riremereye, umwana wawe ararwaye, umukozi w'Imana aje kukubwira ngo Imana yambwiye ngo nkubwire ngo humura ntacyo azaba. Kandi wenda wari utangiye gukatisha itike ugiye kumuvuza mu Buhinde, ifagitire yo mu Buhinde Imana ikayihinduramo ako kanya, ikayihinduramo 0. Waragiza ngo umukozi w'Imana ngo niba gusabye n'ibihumbi 10 ngo barasabiriza, kuko wari ugiye gutanga miliyoni 10 ugiye kuvuza uwo mwana. Nyagasani niba abihiniye bugufaka agatuma umukozi w'Imana akaza akagusengera akamara iminsi 2 cyangwa 3 aho hantu. Muvandimwe njye mbona ko hari abantu badaha agaciro ibintu. Uragenda kwa muganga bakagwa fagitire ukayireba ukayikubita amaso ukarira, kandi ugomba kwishyura. Ariko umukozi w'Imana yazaba n'ibihumbi 10 ugatangira gukoma karuru ngo naramuhaye, ngo rega ngo aba bantu b'Imana ngo nabo baradukabiriza, ngo baradusaba bagakabya kwa kubwira ati niba hari utwenda dushaje umpe. Ubwo
koko muvandimwe ugana mu ijuru we, ubwo koko uri kujya mu ijuru. Erega Nyagasani Yezu yaravuze ati ibyo muzaba mwaragiriye bariya baciye bugufi, erega abaciye bugufi n'abakozi b'Imana baba barimo. Reka rero nkubwire, Nyagasani yarambwiye ati rero bana banjye abakozi b'Imana nibo ndi kubwira muri aka kanya, mwihangane mukora icyo nabatumye nanjye ngiye kuza. Haleluya. Biriya bahihibikaniye, biriya bahirimbaniye ngiye kubibazanira mwisinziriye. Haleluya. Amena. Mwiruhukiye muri kunsingiza. Rega burya iyo wagiye mu Mana, nibyo nakubwiraga ejo, n'abantu bakubona nk'igicucu, bakubona ko wasinziriye, bakubona babandi bitwa ko bakanuye, babandi bari guhirimbana bari gukora, barakora ariko barangiza bikaza bigahindukira bikibera ibyabubaha Imana. Muvandimwe ugana mu ijuru rero, turakomeje. Ari igihe mvuga ahantu mukavuga mutahari uyu mugore arabihimba, ntabwo ndi kubihimba, ubwo wahasomye kandi nawe uze kuhisomera ariko ukomeze. Noneho rero Tomasi niwe twahereyeho tuvuga ibi byose. Umuntu w'Imana arakubwiye ati Imana yambonekeye, warangiza ukumva ko ikihutirwa kuri wowe ari ukuvuga ko atari byo. Kubera icyo umeze gutyo uri Tomasi? Tomasi we umva, Tomasi yarakize, ariko wowe nudashaka kwegera Yezu ugahera muri icyo kintu wishyizemo ngo cy'icyubahiro, ngo nta kibazo, ngo nta kibazo, ugafata umukozi w'Imana ukamusebya uko byumva, waragiza ngo nge nta kibazo. Muvandimwe ugana mu ijuru, ndagira ngo nkubwire ngo uwo muntu wihaye gukora mu jisho ntimureshya, ntabwo mureshya. Nubwo Yezu yemeye gukubitwa, ariko si uko yari umunyantege nkeya, kandi igihe cyarageze agaragaza intege ze. Babandi rero bashakaga kumugirira nabi baje kubona yuko burya aribo bari barapfuye ahubwo. Muvandimwe ugana mu ijuru rero, ndagira ngo nkubwire ngo uwo ushaka gukora mu jisho ntago mureshya, uwo nguwo ushaka kwireshyeshya we ntago mureshya. Muvandimwe ugana mu ijuru rero, ndagira ngo nkubwire ngo ucisha make. Tomasi rero arahageza, abigishwa baramubwira bati twabonye Nyagasani. Tomasi icyo yahise avuga ngo ngo murabeshya, ngo ntabwo ari we, ngo ninabona imyenge ngo y'imisumari kandi nindashyira urutoki rwanjye mu mwenge w'imisumari n'ikiganza cyanjye mu rubavu rwe sinzemera. Wumva umwanzuro niyawufashe. Murashaka ko binyemeza? Oya, sinzabyemera. Ariko murashaka se kunyumvisha ko ari Yezu wapfuye, Yezu baracyari muzima? Ubwo mwasaze noneho mutangiye nanjye kuminura umusazi. Ubwo rero Tomasi niwe ugize ubwenge kubarusha. Ntabwo nzabyemera. Mbyemeye nte? Mubinyemeje mute? Nanjye nambonekere. Hari abantu benshi bavuga ngo ariko iyo Mana ituma ngo twebwe kuki tatubonekera. Tomasi we, ndagira ngo nkubwire ngo cool down. Nyagasani nacisha make. Nyagasani agiye kuza. Haleluya. Agiye kuza. Tomasi akimara kuvuga ibyo rero, hashize iminsi 8 abigishwa nabwo bari bikingiranye mu nzu. Noneho Tomasi ari kumwe nabo. Nibe na Tomasi byibuze noneho yari ari kumwe nabo. Ubundi rero abandi barapinga barangiza bakanigendera. Haleluya. Ubwo rero ngo bashaka kutwumvisha ko ari Nyagasani, ngo reka ubwo kabutangiye gukoma karuru. Ngo bari abantu ngo bakurikira ziyo audio ngo barayobye, muri ya muntu ngo babwira ngo yanavuze ngo kwabona Yezu, ngo kandi sibyo, ngo Yezu ntashobora kubonekera abagore. Erega ubwo wakirangije, erega ubwo Yezu Kristo wamaze kumwumvisha bagomba kubonekera n'abadashobora kubonekera. N'urugero nafashe, muri ya mugore ngo aravuga ngo rasenga ngo birakoreka, ngo ntago byakunda, ngo uriya se ngo iwabo ngo saha naho. Ubwo bagatangira kukurebera inkomoko, ngo iwabo burya ngo haba ngo n'amashitani, bagatangira no kuyahimba atarahabaye, n'abatakuzi bakatangira gushakisha inkomoko yawe. Muvandimwe ugana mu ijuru, nyamara ntago ariko abantu bajya mu ijuru. Tomasi we rero yabaye intwari. Rya jambo rya Yezu rimugarukamo, abaje kwihanganira aho ngaho arategereza ngo nawe azirebera. Ariko we ntabwo yakomye akaruru ngo agende avuga ngo mwari muzi n'ikindi, ngo abantu ngo bifungiranye mu nzu ngo kubera ubwoba, ngo noneho ngo banasaze, ngo basariye mu bwoba, ngo rero ngo ari kuvuga ngo ko Nyagasani yababonekeye. Ahubwo Tomasi yemeye guca bugufi. Haleluya. Yemeye guca bugufi yicarana nabo, aravuga ati nanjye nirebere byibuze.
ni nayo mpamvu Yezu yamubonekeye nuko we yemeye guca bugufi akavuga ati byibuze ati nanjye nzirebera ariko nanjye nshaka ikimenyetso niba ari we koko nanjye nzarebe byibuze. ariko abenshi batangira kuvuga ngo iyi ngoma y'abana abana b'ikibeho babonekewe ngo baravugaga ngo bariya ngo ni abanyakibungo ngo kandi ikibungo ngo haba amashitani ngo bariya ngo ni amagini y'iwabo yabafashe naho ngaho bahera. noneho barangize kukwita ko ari amagini yakubonekeye bagatangira no kwica ubutumwa bwawe bagatangira no kuvuga ko atari byo. ariko se reka twumvikane ntabwo kibeho yashyize ikemerwa, ntabwo se byashyize bikagaragara ko atari amagini yabonekeye abo bana. none uwabirwanyije agakoma karuru ntiyamwaye se? Nyagasani ajya mwaza baturwanya, haleluya. Nyagasani ajya bamwaza ngenda byibonera, nuko yamara kubamwaza akavuga ati tu muramwaye, ajya bamwaza. Nyagasani ajya bamwaza, ndetse n'ijambo ry'Imana riri kutubwira ngo ababarwanya rero ntibakabatera ubwoba mu Banyafilipi umutwe wa mbere umurongo wa 28. ababarwanya rero ntibakabatera ubwoba na busa, maze ibyo bizumvishe ko bazorekwa, naho mwebwe mukazarokorwa mubikesha Imana. haleluya. kuko mutahawe gusa kukwemera Kristo, mwahawe no kubabara ari we mugirira. ubwo mumurwanira intambara imwe n'iyanjye nk'uko mwabibonanye kandi mukaba mubinyumvaho ubu ngubu. haleluya. ijambo ry'Imana dushimiye Imana. ababarwanya nabo ngabo navugaga ntibakabatera ubwoba, abo rero bariho nicyo Pawulo yavugaga abwira Abanyafilipi atabo barwanya ntibakabatera ubwoba. nawe muvandimwe ugana mu ijuru, muvandimwe ufite ubutumwa bwa Yezu, abo bakurwanya ntibagutera ubwoba. barahari, ni nacyo kibihutira kubwira Yezu ngo bacecekeshe, ngo Nyagasani ngo twabonye abantu bari kwirukana ngo rombi ngo mu izina rye ngo kandi batadukurikira ngo none ngo babuze. nicyo bihutira, kandi abo ntabigishwa ba Yezu. ngo Nyagasani ngo dore abantu bari kubyigana abana ngo babazane ngo nimba basubize bakaba ikihutirwa kuri bo no gucecekesha gusubizayo mbese bakita inibe, bakakwiniba bakakubuza no kuvuga, bagashaka no kukumaramo umwuka ugihumeka. icyo nicyo cyorohera babandi twita abegereye Yezu. abagaragara nk'abegereye Yezu babona ibyubahiro byabo ku isi bitangiye kumanuka, bitangiye gucishwa make, bakavuga bati ikiruta nuko uriya yapfa aho kugira ngo yoreke imbaga, bagahitamo kwica ijambo riri muri wowe. ariko muvandimwe ugana mu ijuru, Yezu bamuciriye urwo gupfa, baramwica birarangira. icyo nacyo nyikubwire, ni nubwo babipimye barabikoze birakunda, ariko gupfa kwa Yezu ntabwo kwabaye igisubizo cyabo, kuko amaze gupfa. kandi Yezu yemeye guca mu nzira y'urupfu kugira ngo azuke. Erega ntabwo wazuka utapfuye. babona apfuye baravuze bati nitumushoboye se, ariko ntibari bazi bigiye gukurikiraho. uyu mwami w'amahoro yari azi icyo agiye gukora, none aravuga ati reka nze mbereka ahubwo noneho uwundi we. haleluya, amina. Tomasi rero we ntabwo yabaye nka babandi bacecekesha ijwi ry'Imana barangiza bakanabirwanya, ahubwo yarabacecekesheje arangije aravuga ati reka ntegerezanye namwe, reka nihanganire muri iyi groupe, nkomeze mvuge rozari, nkomeze nsenge, nkomeze namwe ndebe niba koko nanjye nzamubona. haleluya. ni ukuvuga ngo hari abantu batanga ubuhamya ukumva wenda ntabwo uri kubyemera, ariko abantu ntibari guhimba. ihangane utegerezanye nabo, haleluya, uzabona ikimenyetso cy'uko badahimba. nuko rero umunsi wa 8 ugeze, noneho bari bikingiranye mu nzu, noneho na Tomasi ari kumwe nabo. Yezu agira atya abahagaze hagati yabo, inzugi zikinze, arababwira ati nimugire amahoro. arongera asubiye hehe muri rya jambo. impamvu rero Yezu Kristo avuze rya jambo nayo irahari. Tomasi yari yatangiye kubatera amahane, ndetse anabumvisha yuko atari Yezu babonye. bijya bibaho rero, umuntu akaza akaducalenjinga, akazana challenges mu masengesho, twarangiza bamwe bagatangira kuvuga ariko se siwe se twabonye, none se yunguye ko ariko twumvisha ko atari burya. rero reka nkubwire, umuntu araguhakanya agasa naho kuvana mu byiringiro by'ibyo warurimo, ibyizerwa byawe bigatirimuka. nawe rero Tomasi yasanze abigishwa bari bamaze kuzura, Yezu yabujuje, ibyishimo byabasabye, babonye ko yanabababariye. Tomasi ageze arababwira ati ariko ati birashoboka yuko mwamwifungiranye aha, ubwo bukaba bwabishe Umuyahudi akaba yabinjiranye, none mukaba muri gutekereza ko ari Yezu. bamwe batangiye kuvuga ngo ariko nyamara
ngo ibyo Tomasi avuga bishobora kuba ari byo. Ntiwumva babuze iki? Amahoro. Abandi bati niwe twamwiboneye. Abandi bati ariko nubwo ari we rwose ko se Tomasi kuki atabyumva. Abandi bati icara aho ngaho, wenda bashobora no kuba icazwa aho ngaho maze umutegereze ureko atazaza. Abandi bati ariko nyamara ibyo avuga bishobora kuba ari byo. None se ubuse koko ubwo intambara zari zongeye kugaruka. Izo ntambara rero zongeye kugaruka, abigishwa ba Yezu barongera baravuga bati ariko si ibi n'ibiki. Yezu agarutse aravuga ati nimugire amahoro. Bari bongeye kuyabura. Murumva ukuntu Yezu Kristo tumugora, turamugora cyane. Araza akaduha amahoro, akatwereka n'ibimenyetso by'uko ari we. Bwacya mu gitondo tukaba twongeye twacitse intege. Hari ibyo yagukoreye, cyagiye wari ushonje muvandimwe nakivuze, arakugaburira urarya urahaga, ariko uyu munsi wongera gusonza ukavuga ariko se ko nabonye biriya bikorwa, ubuse ibyo bizakorwa. Iyakoze biriya, haleluya, iri gahunda yo gukora ibindi. Amina, haleluya. Tegereza iyabikoze muvandimwe ugana mu ijuru we, iyakoze bya bindi wabonye. Amina. Iyakejeje rya joro ryari rikakaye kuri wowe, rya rindi wavugaga iti ryo ntabwo riri buke. Ayo majoro yatubayeho bavandimwe, amajoro akakaye, amanywa akakaye, ibihe bikakaye byatubayeho. Nta muntu n'umwe utarabonye ibihe bikakaye keretse wenda umwana utaramenya ubwenge, niwe wavuga ko kugeza ubu atabonye ibihe bikakaye. Ariko nta munyarwanda n'umwe ushobora kuvuga ko atabonye ibihe bikakaye. Nta muntu turi kumwe muri izi nyigisho n'abarundi, nta muntu udashobora kuvuga ko yabonye amajoro acuza umwijima. Nta n'umwe ushobora kuvuga ko atigeze abona ijoro rikakaye. Nta n'umwe ushobora kuvuga ko atabonye ijoro atekereza ko ritari buke. Cya kigeragezo kigukomereye, hahandi wageraga ukavuga uti ibi byo biriya byo byarakemutse ndabibona, ibi byo ntabwo biri bukemuke. Haleluya. Ariko Yezu Kristo arakubwira ati ngiye wakoze bya bindi, n'ibisigaye nzabikora. Nibyo bije humura, ngiye warwanyije ibyakurwanyaga, nibi bije birakunda. Tugira ukwizera. Tomasi araje, aje batari kumwe nawe. Ibyo bavuganye na Yezu Tomasi ntiyabyumvise, ariko aza kubagisha impaka birakunda. Umuntu araza akagusanga mu idini wibereyemo, akakumvisha ukuntu batisimu wahawe atariyo, akakumvisha ukuntu batisimu wahawe ari iy'igice, agakumvisha ukuntu nta bwenge mugira ko mubatirisha abana b'impinja, akanakumvisha ukuntu abapadiri rwose burya ari bo birwa banarongora abana, akanakwereka ingero z'abakaridinari n'abandi bari gucirwa imanza bikaca no kuri za televiziyo ko baciriwe umupedofile umwe ngo wafashe abapedofile ngo b'abapadiri cyangwa babaki bakamushyira kuri televiziyo. Umuntu agahera ngo ntureba se ngo Kiliziya Gatolika ngo yaroramye, ngo none se ngo ntureba se ngo ko abapadiri cyangwa abepiskopi babaye batopedofile. Nuko warangiza ugahagararaho akakumvisha ko ibyo ubamo atari byo, warangiza ukabyemera, kandi wariboneye Nyagasani agutabarira muri Kiliziya Gatolika. Reka rero nubwo narivuze kuri icyo kintu cy'abapadiri b'abapedofile cyangwa abepiskopi cyangwa abakaridinari, reka tukivuge. Abumwe agatukisha bose yego, ariko n'uwumwe reka twe kumucira urubanza. Mbe muvandimwe ugana mu ijuru we, ubu Nyagasani azanye liste y'abanyabyaha we waburaho? Ese abo bamucira imanza bo ni bande? Ese siba abandi basinyiye ko inda zikurwamo? Siba abandi bavuga yuko intambara zigomba kuba hirya no hino ku isi, ibintu bigomba kugenda gutyo? Sabo ngabo sibo baca izo manza? Ese ko ari ibyo Nyagasani yavuze igihe bamuzaniraga umugore wasambanye, aravuze tutarakora icyaha namutera ibuye. Ubwo se koko ninde wari gutinyuka ngo amutera ibuye? Ngewe aho ngaho niho mpagarara nkavuga ni nyamara turi gutinda ku by'abandi tutareba ibyacu. Icyo ni icyambe. Ikindi cya kabiri, abo mupedofile umwe ariko tukiyibagiza yuko amashuri ku isi yose amenshi ari ya Kiliziya Gatolika. Bemeye ngereka meri wacu, hari ibiturage twita aho tuvuga ngo ni mu kitumva ingoma. Abo bapadiri baraje byibuze bubaka nizo za Kiliziya, batwigisha Imana byibuze amashuri araza, abantu bariga. Abantu batari bazi kwambara inkweto byibuze barambara ibintu bigenda neza. Baragize bajya kureba ngo rero mva ngo Kiliziya Gatolika ngo yaraje ngo nuko ngo abazungu ngo niba bateye umwiryane ngo mu Banyarwanda niba yarabaye umwe agatera uwo mwiryane, twari dukuriye no kurese nta kizo umuntu yakoze. Erega twe kwiga
muvandimwe ugana mu ijuru, twige kureba icyiza, kandi icyiza kirahari. Hari ibibi, hari n'ibyiza. Twe kuvuga ibibi gusa, tugerageze no kuvuga ibyiza kuko nabyo birahari. Muvandimwe ugana mu ijuru, burya iyo umuntu ahagaze muri negatifu akabona ibibi gusa, ngiye ndavuga ni nawe ubwawe wambaye rinete fime zifimye zanditseho ngo negatifu, ntushobora kubona pozitifu. Wayibona ute ko wambaye rinete fime za negatifu? Ibintu byose ubona ni negatifu. Iyi nta cyiza cyakozwe, nta cyiza uyu muntu yagize. Ariko birashoboka koko waba ku isi igihe kirekire byibuze imyaka inga utagira icyiza na kimwe? Reka tuvuge ko byibuze bigishije abantu wenda gusirimuka da, bwo gusenga byo nabyo, ariko mbihagararaho kuko ndavuga nuko biri kose. Reka tuvuge tuti abumwe agatukisha bose, ko ari nawe n'umwe nagerageza arokore n'abandi. None se n'abantu bakoze ibyiza ugibuze bavuga uti uyu nguyu yahereye ku cyo yari cyo gihe yashoboraga kuba yakoreka imbaga ariko ntiyabikoze, abo se ntago bariho kandi bagendeye ku ijambo ry'Imana? Ni ukuvuga rero ngo hari ibyiza n'ibibi. Ibyo rero ngewe buri gihe nganira n'abantu uwo ari we wese tuganira, waba ubyerekeza muri politike, waba ubyerekeza mu masengesho, ndakubwira ni icyiza n'ikibi biragendana. Ntukarebe ikibi gusa, kuko nureba ikibi uraba umwana, uri umwana wa nyakibi. Gerageza urebe n'icyiza kuko kirahari. Icyo cyiza kirebe mu muntu, uvuga uti kameme hari icyiza cyakoretse. Noneho rero abo ba pedofile ugasanga batumye Kiliziya Gatolika ntacyo yamaze uretse kwirwa irongora abana, bikitirirwa. Kiliziya Gatolika uyu munsi ifite abayoboke benshi ku isi, sinzi umubare wabo ariko ni benshi cyane. Mbese hari uwakubwiye ko abo bayoboke bose baciriwe urubanza nk'urw'uwo nguwo? Ni umwe yagiyemo wenda ku mpamvu ze, wenda yaguye icyo gihe. Abantu rero bamenya aho wacumuriye ariko ntibamenya aho wihanira. Ngewe rero hari igihe njya ndeba abo bakaridinari cyangwa se abo bapadiri b'abasaza, kandi bakavuga ko ibyo byaha babikoze wenda nko mu myaka 50 ishize cyangwa 30 ishize. Kavuga nariko uriya muntu wenda kuba bamuhamije icyaha, ngewe ndongera nanjye ngahindukira nkavuga ntaha, iyi si se wavuga yuko uwo muntu atari umunyacyaha ibimenyetso bimufata ukabakira? Avuga nariko ngewe ndabona wenda nubwo kiriya cyaha kimuhama, ariko imyaka afite iranyereka yuko uriya muntu atakiri muri biriya bintu. Kubw'ibyo rero ndavuga ni icyaha cyo yaragikoze, ariko ashobora kuba yarihanye. Kandi muvandimwe, nawe Nyagasani azanye urupapuro rwanditseho ngo ibyaha nawe wajyamo, muba mushoreye nawe washorerwa, wamara kumushorera nawe bakagushorera. Kubw'ibyo rero muvandimwe ugana mu ijuru, reka twe kwiga kureba ikibi gusa, ahubwo tugerageze no kureba icyiza. Birumvikana ntabwo ndi gushyigikira ngo ubwo ngo bamwihore ngo kubera ko ari karidinari, woya, ntabwo ariko mvuze. Ariko noneho abantu ntibagashake gushorera no gukuririza ikibi, ngo icyiza kibura agaciro. Bakiyibagiza ayo mashuri, bakiyibagiza abihaye Imana bari gupfira hirya no hino kubera ijambo ry'Imana. Hari abari ibihugu bikirimo izo ntambara, hari ahantu usanga ngo abayisilamu ngo bahanganye n'abagatolika, hari abakristo bari kugwa muri ibyo bintu. Ibyo nta nubwo bivugwe kandi bivugwe. Oya, icyo tuzi nuko hari furere cyangwa se umupadiri wafashe umukobwa ku ngufu cyangwa wamuteye inda. Ibyo bimenyekane. Burya se kibi yihutira kuvuga inkuru mbi, akazikuririza. Ariko burya rero ntitukarebe nka Sekibi, ntitukarebe nk'abakozi ba Sekibi, ahubwo turebe icyiza muri mugenzi wacu kandi kirahari. Muvandimwe ugana mu ijuru rero, navugaga mpereye kubyo Tomasi yabayemo, navugaga mpereye ko bamubwiye bati icara aho ngaho utegereze, nuko yakwicara agategereza akabona Yesu. Tomasi rero yaramaze kubumvisha yuko Yesu atari we wababonekeye, bari batangiye no kubyumva. Noneho rero Nyagasani aje arababwira ati nimugire amahoro. Aragarutse rero, haleluya, nibyo navugaga. Aragaruka Nyagasani, nubwo yagukijije ubushize akababona wongeye kugwa mu kintu cyitwa ikibazo, Nyagasani agaruka aje kugikemura. Ibibazo bizahoraho, ariko Nyagasani azahora adutabara kandi aturengera. Haleluya. Nuko Nyagasani rero aragaruka, hanyuma abwira Tomasi ati, noneho ni Tomasi gusa abwiye kuko ari we wari wateye abandi ikibazo. Shira urutoki rwawe hano urebe n'ibiganza byanjye. Zana ikiganza cyawe ugishyire mu rubavu rwanjye, maze ureke kuba umuhakanye, ahubwo ube umwemezi. Tomasi yari yavuze ngo iki?
ngo nintabibona ngo ntabwo nzemera, sinzemera. Noneho Yezu aramubwira ati wikwiyaturiraho kutazemera, ahubwo ko ari ibingibi maze wemere, ureke kuba umuhakanyi, ureke kuba urwanya Kristo mu bana b'Imana. Tekereza kujya mu masengesho ugiye kurwanya abasenga, tsakaga se. Yabasanze aho bari bifungiraniye kubera ubwoba bw'Abayahudi, bamaze kubona Yezu, basenze isengesho riragenda, ibisubizo biri kuboneka. Tomasi azaje kubasubiza inyuma, kandi koko bamwe batangira gutsikira kuko harimo abatoya muri bo. Batangiye gutsikira rero, Yezu azareba Tomasi aramubwira ati ngwino. Ntabwo yamubwiye ngo Tomasi we ngo nje kugusohora ahangaha, yaramubwiye ati ngwino, shyira ikiganza cyawe ahangaha, ngaho kora mu nkovu zanjye, ureke kuba umuhakanyi, ahubwo umwemezi. Tomasi amusubiza avuga ati Nyagasani Mana yanjye, Nyagasani Mana yanjye, Nyagasani Mana yanjye. Tomasi abonye ikimwemeza, aremeye. Tomasi aremeye, Tomasi aremeye, avuye ku izima aremeye. Tomasi rero ni wowe ni njyewe. Yezu aramubwira ati wemejwe nuko mbonye, hahirwa abemera batabanje kwirebera. Haleluya, hahirwa abemera batabanje kwirebera. Natwe ayo magambo aratubwirwa uyu munsi. Ntukemezwe nuko Nyagasani yakoze cya kindi ngo ubone kwemera. Emera yuko Nyagasani muri kumwe na mbere yuko akugaragariza ko muri kumwe, kuko abahari. Erega atahabaye muvandimwe ntago waba uri uwo nguwo. N'urwo rugamba uvuga uti rwo rurankomereye, burya Nyagasani ataje rwo nta nubwo rwaba rukoroheye, ariko Nyagasani ajya yemera ko aza kukwimenyesha mu gihe wowe ufite ikintu cyitwa gushidikanya. Uko gushidikanya rero nitugendera kuri Tomasi, turaza gusanga tutagomba kukugira. Ntitugomba kujya mu masengesho tugiye guhinyuza cyangwa iteka. Kandi koko abantu benshi bajya mu masengesho muri ubwo buryo, akagenda yihekesheje ngo ngewe ngo reka njye kureba ibihabera. Yahagera yabona bikoretse, byibuze ntanafate iya mbere ngo ajye kwamamaza, ahubwo akicara ategereje ko hari ikindi kizaba kugira ngo yongere apinge. Hari abantu baba bateye gutyo. Muvandimwe rero, niba ryo cyakujyanaga mu masengesho ukaba ugiye gushaka ibitangaza gusa, oya, Nyagasani uyu munsi arakugenda yakubwira ngo hahirwa abemera batabanje kubona. Wishaka kumvikanisha ko Yezu azakubonekera nk'uko wowe ubishaka, emera ko Nyagasani azaza uko ashaka kandi akagukorera icyo ashaka. Haleluya, ntabwo ari icyo musabye gusa. Twongere twibukiranye aho hantu mpora mavuga, kandi izi nyigisho zizagenda zirangira nkibivuga. Twongere twibukiranye ko Imana idakora ugushaka kwacu, ahubwo ikora ugushaka kwayo. Yezu ntiyigeze akorerwa ugushaka kwe hano mu isi, ahubwo yaravuze ati dawe ubu si inkongoro ntiyaca kure yanjye, asanga ko byaba bibaye uko ashaka, kandi ntabwo agomba gukora ugushaka kwe. Arahindukira ati ariko nibiba uko nshaka, ahubwo biba uko ushaka. Bivuga iki rero? Ntabwo Yezu yakorewe ugushaka kwe, nubwo yari umwana w'Imana, nubwo ari Imana, ntabwo yashubije pozitivuma uko Yezu yasabaga. Ntabwo yashubije nk'uko Yezu yasabaga ngo imuhe ko icyo gikombe giciye kure, ahubwo yaramubwiye iti kora ugushaka kwanjye, gushaka kwa data rero kubahwe. Bikira Mariya igihe marayika azamusanga aravuze ati dore ndi umuja wa Nyagasani, icyo ashaka gikorwe, dore ndi umuja wa Nyagasani. Ariko twebwe uyu munsi ayo magambo ntabwo tuyashaka. Oya, turayashakira iki se? Nakora icyo dushaka, natagikora turamuvaho, ukagira ngo numuvaho mbese isi irahita hagarara. Muvandimwe ugana mu ijuru, ndongere nkwibutse bwa kenshi cyane, ndasa nusubiramo inyigisho zimwe. Muvandimwe, ni wumva urambiwe kuguma gusubirirwamo, zigendere. Ngewe nzakomeza kuvuga icyo Nyagasani anyereka, kandi na Yezu ntiyaretse gusubiramo. Ndetse n'ikimenyimenyi ngo hari byinshi yakoze bitigeze byandikwa, byinshi cyane, kubera yuko yagiye asubiramo bimwe. Ariko nk'ubu tuvuge izi audio maze gukora, ubu koko zanditswe zitamaze kuba igitabo, kandi nyamara zishingiye kuri ibi ngibi Nyagasani yakoze. Ni ukuvuga iki rero? Hari byinshi, hari n'undi uzabiganira akakubwira n'ibindi, hari n'undi uzaganira akakubwira n'ibindi, tuzahora twigisha ijambo rimwe. Hari byinshi rero. Amagambo rero nari nkubwiye ngiye gusubiramo,
nuko nyagasani agomba gukora icyo ashaka kuri twebwe, icyo ashaka gikorwe. Niba utabishaka rero muvandimwe ukavuga uti ngewe nakora ugushaka kwanjye, natabikora ngewe ndigendera, ngiye kugusubiramo aya magambo avuga ngo ibisingizo duha Imana ntabwo ariyo bigirira akamaro, ahubwo ni twebwe bigirira akamaro. Bityo rero muvandimwe ntuzajya hariya ngo wiyamamaze ngo uvuge ngo ngewe we nyagasani namusingije, ngo ntabwo yazasingizwa. Umva, niba ari ibyo bisingizo byawe byamuhaga kubyibuha bikamwongerera ibiro n'uburebure n'ubwiza, nawe azabishakisha kuri wowe, ariko si byo rero, ahubwo ni twebwe, haleluya, ni twebwe bigirira akamaro, birahindukira akaba ari twebwe bigirira akamaro. Bityo rero gusingiza Imana muvandimwe ugana mu ijuru bifate nk'aho ari inyungu zawe bwite. Ni nk'uko waba uri kubitsa kuri konti yawe ari nawe uzajya kurotira, ubwo koko wakagombye kuba ufite ubute ngo yango na runaka ngo najye kubitsaho, ngo ubwo se oya, wowe bitsaho kuko ari wowe uzarutira, iyo ni konti yawe yanditseho amazina yawe. Ibisingizo y'Imana ni konti yawe uba uversaho. Niba uri gukora versoma kuri konti yawe, komeza, nyagasani arakubwira ati nsingiza. Si icyo gusa kandi iminwa imusingiza arayiguha, umutima umusingiza akawuguha, amaguru yo gukora ujya kumusingiza urayafite, amaboko urayafite, nta kintu na kimwe ubuze kugira ngo umusingize, ahubwo ubuze iki? Ubwenge bwawe bukakwereka yuko numusingiza uramusingiza se akomeza asingizwe. None utamusingiza rero n'amabuye, haleluya, n'amabuye azamusingiza wowe uceceka, ariko amabuye azamusingiza. Yezu yaravuze ati erega naho aba baceceka, naho aba baceceka Imana yahindurira Mariya amabuye yewe we haleluya, akabivuga. Yezu Kristo ntabwo afite ubwoba bw'ibisingizo byawe. Ijambo ry'Imana ravuga ngo mu minwa y'ibitambambuga aho niwe yizigamiye ikuzo rye. Amina. Wowe nutavuga kubera ko ufite ubwenge, ubwenge bwawe bukwemeza yuko rwose kuguma kuvuga Imana buri kanya atari byo. Mu bwenge bwa bundi twita ngo n'ubwenge, Imana iragenda ikifatira bya bitambambuga abo batoye mbese bifitiye umutima w'abana, nuko bakajya bagasingiza Imana. Nuko ibisingizo byawe igihe byabuze, Imana ntabwo izigera ibura ibisingizo ngo nukubera ko utayisingije. Mu ijuru hari abamarayika bakora uwo murimo, kandi byahishuwe bitubwira ko hari abakambwe na bya binyabuzima bahora bakora uwo murimo. N'imbaga itabarika imbere y'intebe ya ntama, iyo mbaga itabarika wowe wibwira yuko Imana izabura koko ibyo igira ibisingizo byayo mu isi? Bityo rero muvandimwe wishaka guhangana n'Imana ngo urumva ngo ngiye ngo sinayisingiza ngo sinanabona n'umwanya, ujye umenya ko hari abawubona. Hari n'abo Imana yagize ibitambo kugira ngo wowe ubashe koroherwa. Koko muvandimwe we, hari Nataliya twarasomye, hari Alfonsina, hari Karara, hari n'abandi tugiye kuzaganiraho mu minsi igiye kuza. Abo bose bahinduwe ibitambo kugira ngo wowe ujye ukora bigende, utambuke bimere neza rwose. Nka Nataliya iyo umubonye ntabwo twigeze tubiganira, ariko uburyo yambara ubona ko rwose ahari ari Bikira Mariya yamubwiye kwambara ko yambara nyine ibintu ubona ko ntabwo ari bibi, ariko nyine ntabwo yambara ibigezweho. Ntabwo yashyiramo agapantaro nk'abandi, reka da, ntabwo yambara ibigezweho. Twebwe rero hari abantu nyagasani yashyizeho kugira ngo bakore ibyo maze natwe twirimbire. Nyagasani yaba yanagwaye kurimba koko muvandimwe ntunamusingirize muri uko kurimba. Hari abo Imana yagize ibitambo kugira ngo ubashe kurimba, n'ibyo bitambo ntubiha agaciro. Muvandimwe ugana mu ijuru, nyamara ni wowe ndi kubwira kandi ni wowe ndi kureba. Ubwo ndi kugira ngo tugorore kwa kundi twajyaga tubigoreka, ngo twibwire ko ngo nitutabikora ngo n'abandi bazabikora, ngo kandi ngo yewe nyagasani ngo nabikoze ngo nawe azababara. Ntabwo azababara gusa, ariko nyagasani azababazwa nuko azaba kubuze gusa, kandi we yaravuze ko nta numwe ashaka kuzimiza. Icyo gusa muvandimwe ugana mu ijuru rero, nanjye nyambwira Yezu Kristo ni numburo ntabwo uzishima ngewe, ariko impamvu mbimubwira ndi kumusingiza, haleluya, ndi kusenga nkamugana nyagasani nturankomereza imbere yawe, ariko hari kandi unsindire, sibyo? Nudutererane mu bitwoshya, siko yatwigije gusenga nkamugana nanjye ntunterera. Nibyoshya byo birahari, ni byinshi pe, ariko nudutererana tuzabigwamo. Ubwo nkaba ndi kumwisabira kurindwa nawe. Icyo gihe rero iyo uri mu bisingizo bye ushatse umusaba icyo ushaka, nyagasani ngewe ndagusaba ngo uzampe amababa nk'umumarayika nguruke. Burya rero umwana
njya ngira abana bajya baza bakansanga ngo mama ngo ngewe ngo uzangurire ngo iriya modoka yabona imodoka nziza ngo ngewe ngo uzangurire nk'iyi n'iyi rwose nzayigura ariko ati ngewe ati mama ati ngewe rata ntabwo nzagurira imodoka ati ngewe uzangurire indege rwose nzayigura umwana azi kubishoboye kandi akiyibagiza yuko nanjye nawe mfite ndi kugenda kuri moto ibyo ntabwo bimureba ibyo se biramureba umwana arakubwira ati uzangurire imodoka aba azi kuzayimuha haleluya ariko kubera nawe iyo wagiye kwa Yezu urateta ariko guteta ko byemewe genda umusingiza umutetera urebe ko nyagasana gukubita nta rushi yagukubita ahubwo aragutetesha aragize akakubwira ati mwana wanjye ryamira wisinzira ukiryamire mu gituza cyanjye wisinzirira buriya gusinzira mu gituza cya Yezu ni ukugira amahoro y'umutima nta kindi nicyo kiduha ibitotsi muvandimwe ugana mu ijuru rero genda utetere Yezu we umutetere nakubwira iki umutetere mushaka umubwira uti nyagasana uzamama baba nk'ayabamarayika nzaguruke arakubwira ati ye nushaka uzamubwira ati ariko uzame kugusanga napfuye arakubwira ngo ye nushaka uzamubwira ngo ariko ngewe hari ibintu ngewe njye imbere Yezu nkagenda nkamusaba ni ngewe ndagusaba ni napfa sinzicwe n'ibintu mbishyira ku murongo nkabirangiza kandi nkamubwira ni dore moto nzirwawe ariko sinshaka kuzamena amaraso yanjye mwisi ngo ngewe nakoze accident ya moto nyagasana uzandinda ati rwose akayindindira ariko nyine uko ngiyeho ngenda rwose mfite ubwoba ariko ngatinyuka kugenda imbere nkamubwira maze uzanyihera imodoka atiye wibwire se ko atayifite wibwire se isi byo nakubwiye nibyo babandi bayibikana ko nyagasana bikuru akabitwara haleluya musingize noba muri we nawe akaba muri wowe byose bizakunda kandi yakubwiye ati cara ngaha nta modoka ujye umenya ko hari impamvu nandayigwa ati maze ugende mu modoka ujye umenya ko hari impamvu icyo ngusabye muvandimwe nacyo ndangirijeho byose haleluya byose amina haleluya byose byawe bibe ibyo gusingiza Imana nakwicoza hasi umusingize naguhagurutse umusingize nakubwira kugenda umusingize nakuzamura umusingize nakwicaza umusingize nkayo haleluya muvandimwe ugana mu ijuru singiriza Imana mu byo ufite byose kuko ibyo ufite byose niwe wabiguhaye Imana iguhe umugisha ku izina ry'Imana Data na Mwana Roho Mutagatifu amina.